Nje baranyigingaga, si ninje wakubyaye. Oya, reka nyine nguhereze n'iyi saha pe. Iyo ahubwo iyo saha ntana nayibonye. Oya. Ntabwo nanayibonye. Mbabarira, mbabarira, mbabarira pe. Umva, ntabwo ndi Imana, ntabwo ntangaga imbabazi. Nta mafaranga, nta mafaranga Nje barakubwiye ngo nzongera ntangaga kubona. imbabazi. Oya, nta mafaranga Umva, nzongera kubona vuba, n'umunsi mbabarira n'ugu. pe. Oya, Narakubyaye ariko si ubu mwana, ubu telefone yanjye nzongera kubona Genda. telefone ryari mwana? Nzongera Isigara nazo basigaye barazana ibintu biri. Oh, T Benjamin. Biti. Fresh uriho, bro. Uri steady, man. Fresh guy. Wagwana. Fresh fresh. Uri fit. Asi mwasore. Usanze mwana maze kugisikamo none shayo iyo mbimenya ngo urabankorera nabi Nta sigiye. kibazo, bro. Uri fit. Fresh fresh. So agasimu naka kundi. Ni aka ngaka. Kuri karacyari gasha nanakaguriye mushiki wanje just. Ndi kureba. Ah, ndi kureba. Abakobwa b'ibisenzi ngo ntayayikoresha shara. Abademu, Phoenix. abademu si ubazi si abademu baba bari iwanaga. None kano gasaha kurampama ngaye man, ako nje ntana nkubwiye nabi. None plan. Nakubwiye zingahe hari? Wambwiye ebyiri. Mitwara ibiri. Byose. Shira hano tutari twavugana. Ah, none guy na kanguhe nka 15. Ah, nta nazemera man, nese ubwo ukuntu nkunda nkugire isimu. Anyway. Nisa reba man, mfitemo n'utundi man. Ko nanibagiwe. Sasha utu ngutu n'utuntu two naguma ndumvisha umuziki ndyamye si. Shiramo hari icyo nshura ukumva se? Eh. Bagashiraga mu simu nanibeshe. None Man, ntabwo so ndakoresha ubu ibyo bwose kanguhereza ubutwaro bubiri. Ubu butariho man, nashaka undi muntu wondohereza Guy man. nawe reka Just reka mukuru gukomeza wanje, ubuzima. mukuru wanje, Reka bro. gukomeza No, ubuzima, bro. umva bro. Ubwo Man, ntawagura n'ikibiriti se? Ashira ikibiriti kuko nteye nasoza mwa wesha. Tureka kucyitegereza cyane. Ikibiriti wapi, guy? Sibwo Wesha nakubwira. none. Pereza imitwaro ebyiri zizane ntacyo zizane man, turangize deal. Anyway, nta kibazo kubera uri bro. Ah, ariko siku ntandi gukenga neza ni ibiki biriho? Ah, nta kibazo, just nandi kwigira nta kababi, just nibabi gira vuba, nibabi just ryari inkanzi. Bro, ntandi kugukenga neza. Kubera icyo utari kunkenga, ariko ko isente uzifite nicyo kigutuma utazirekura wa mugabo we. Anyway, sente zo ngizi ndazifite. Kwakwenzi kubaga uzifite sibyo? Fresh. Saa ikindi naganira nawe sotisi byarangiye. Katwigohera mu mabesi. Tugenda. Guy. Yewe.